Uyu mugoroba itorenda musa rya Arabie ryabateguriye igice cya mbere cy'umukino witwa kwiringira inshuti, wanditswe na Muhorake Viviane, unonosorwa n'itorero Indamutsa. Burya kugira inshuti mu buzima ni iby'ingenzi, kuko zituba hafi kandi zikanadufasha muri byinshi. Gusa rimwe na rimwe hari igihe inshuti zawe arizo zibi za mbere mu kukwifuriza ibibi, nyamara nta nyungu zinabifitemo, ahubwo ari ukwifuza ko bakubona uhangayitse. Ku buzima ari gatebe gatoki, byari bikwiye ko tubaho duhemuka. Dukurikira umukino. Cari twari duherukanye pe. Bahora ni iki? Tukwakiriza iki se Mukanda Ngamba? Ewe mana yanjye. Ariko narakurakariye ntiwaje mu birori byanjye byo kwizihiza isabukuru y'amavuko sho. Ariko mana yanjye shanu kumbabarira nshuti yanjye. Nahuye n'akabazo kantunguye rwose. Urabizi sinakwanga kwitabira ubutumire bwawe. Ngende urambe. Oya shati nakubeshye. Ntiwanampamagara ngo unyohereze ubutumwa bugufi umbwire ko utaboneka. Ubu nanatinze gukata gato nkomeza ninyuza hirya ninyuza hino ngo ndeba kuza. Nibaze nuko. Nakomezaga nshishamo nimero yawe ikanga. Mbonye abandi batumirwa batangiye kurambirwa nyine basi ndayikata. N'ibirori byabaye nsa n'udahari. Komeza nk'abaguza ngo ndebe ko winjira. Sha ihangane n'ukuri ndumva narakubabaje. Ariko siko nabyifuzaga. Cyakugendekeye gute kuko gutambwira. Nyine nari mvuye mu mugi ndi kwihuta ngo ngere mu rugo nshyire utuntu kuri gahunda mite nza. Yewe rwose nari nateguye ko ndibuze kare nkana gufasha kwakira abashyitsi. Umve mitwe mbese. Hanyuma sabujejwe n'iki? Nyine nagiye kumva numva telefone irasonye. Bambwira ko Blessing ahutse kumukingo agakomereka bikomeye mu gahanga. Ayiwe, ko n'umutari worohewe nawe. Byihoreresha. Wavuze se ko no muri izo kuruse zo gutega moto ngira ngo nihute mujyane kwa muganga nahise nta telefone. Horesha. Urakurikitse pe. Urumva rero nta n'uburyo nari kubona ko kugira ngo nkubwire ibyambayeho. Birumvikana. N'ubu ntabwo ndi ku murongo. Sinzi niba nzongera no kubona indi telefone vuba aha rwose. Sha ihangane. Urakoze. Ntacyo ndabona ngo uhaye imwe nari nsangane. Yewe we. Sha urambyaye ni ukuri singiye kureba ngo nkubeshye. Ni special yakuriye indi kuri aniveriseri nyine. Wow. None se Mukanda Yamba karame ka divayi cyangwa zana divayi nisamire simbana nayiherutse mwana nyiwe ngeze hano gusa sha reka nze nkuzanire nibi ndabirambiwe rwose ubuse ni ukunsuzugura ni ukunyirataho ni ibiki koko ngo bamuguriye telefoni nshya none ngo arashaka kunkura igisigazwa yari afite wagira ngo maze gafite ibyo akirasaza amahirwe kagira nta wundi uyagira kigali we mana yanjye arabatanye ubwize mu kabyara gusa namukira noneho neza reka ntatinze reka nta kibazo ngahakira kakugere ku nyota urakoze cyane rwose none se kutambwira we ibirori byagenze neza ariko ndabibona byari bicika tu yakatubambwira gase niri iruhande rwa televiziyo yego niyo ugira se ngo niyo yonyine reka da hari n'ikindi uzi na sheri yampaye n'imodoka iriya vatiri iparitse hanze ni iyawe mbonye ari umuto nari ndakurahiye yego niyo rwose niyo yampaye yawe ndumva barakwitayeho nk'agahinja kavutse imana ishimwe sinzongera kubura uko ngeze umwana kwa muganga atari ko akunda no kurwaragurika kubi sha felicitation rwose I'm so happy for you mana we urakoze cyane nshuti yewe mana sha twebwe wagira ngo iwacu dufite inyatsi nta cyiza kimara kabiri semana kakazi bakamwirukanyeho pe shoboka byose byabaye ryari kugira ngo se ntihagiye gushira ukwezi kose nshuti ndumva usigaye nkwisha amakuru ariko ihangane basi yewe hari ibyo mba numva ntabona uko mbivuga riga nkituriza ubundi se nawe uramubwira ibibazo byanjye byose we n'ubu ufite ibyaha bikureba we ntukavuge gutyo sha nubwo nabigira sinakwibagirwa nk'umuvandimwe wanjye ndabizi ubuse mubayeho mute ni ukubara ubukeye nyine twagira dute se sha uzi amadeni mfite ku mabutike ntumva utorohewe ni ukuri
maze rero shasine ndanarinyuza hano ngo gusobanurira cyanse ibyo dakomeza kundakarisha urakoze nokuri reka nihute nsanga umwana namusiganye na papa we ninze nasanga yamutesheje umutwe ihangane ihangano gato nge mu cyumba ndaje nguherekeza yee ngaho gira vuba ntuntinze ariko reka mbanze marimo kano ka divayi dise ntaza kugasiga yari ryoshye ite yehwe byose narikomeje kundengaho ubu koko nzigirene noneho rigiye kujya rigenda ryicaye nta uzarikira pe bana be arubwa neza se oya nta kibazo akira akira basuguriye blessing akashe kandi umubwire ngo ntaramusuhuza arabifuriza gukira vuba nukura ko urakoze cyane rwose sinabona uko ngushimira nukuri imana isubiza aho ukuye ndahita nk'abanyamadeni nari mfite ari menshi gute mana we nari nsigaye ngenda nihishe nukuri bose nenzanyaga kawo muryoherwe reka ndaje soso uretse kugenda muranshaka se boss yego nagushakaga idosiye naguhaye igomba koherezwa muri ministeri yigeze he ndi hafi kuyirangiza ariko hari amakosa menshi kandi akomeye nabonyemo ahubwo narinzi ko nituva muri pose nza kubareba ugize uta amakosa akomeye ibyo gutegura imishinga subiziho iki ndabizi cyane nabikozemo amahugurwa kenshi mbere y'uko mumpa akazi kuko nakoraga mu kigo cy'igihugu gishinzwe gutanga amasoko nibyo se buryo z'utuntu no kutatwirata di hari amakosa rero nagiye mbona akwiye gukosorwa kuko bidakozwe bishobora gutuma tubuririya kontaro uya ntabwo iriya kontaro igomba kunshika rwose ukora ibishoboka byose hagomba gukosorwa hakosore ibyo kongerwamo byongeremo wenda nzaguha agashima kuko uzabakozi bitari mu nshingano zawe ariko umfashe rwose nta kibazo boss ndabireba rwose nishyanuye sinarinzi ko nkoresha abaswa bigeza kubana n'imyaka akoze ibijyanye no kwiga imishinga akora amakosa agaragarira nawe izi by'ubunyamabanga bisanzwe agomba kunsobanurira aho ubwo burangare bwaturutse bitaba ibyo akazi nkagaho ugashoboye cyangwa se ukamusimbura ngashaka undi munyamabanga ujya mu mwanya we oya boss mwahita mufata umwanzuro ukomeye gutyo kwibeshya bibaho no hari biba bigomba kwitonderwa soso dosiye imwe yo gupiganira isoko igomba kubitegura mu bwitonzi n'ubushishozi bwinshi so gupfa kwandika ibyo ubonye byose ngo wuzuze impapuro gusa wibuke ko nanjye nzashyira mwanjye kandi adasubizwa ibyo ndabizi boss gusa kubana mukoranye igihe kandi ubundi ntiyajya agakora amakosa buriya byamucitse cyangwa wenda hari impamvu yamuteye kubigenza uko nabibonye ahubwo ndumva mwamuganiriza mukamenya aho ikibazo giherereye inama yawe ndumva atari mbi noneho wowe genda wicare witonde unyuzemo amaso neza ubisubiremo nta kikwirukansa hanyuma nurangiza ubinzanire ndebe yego ndabikora mbisubiremo ni ukubikora witonze ubishyizeho umutima wose iriya kontaro ntigomba kunshika nabyumvise kandi ndabyubahiriza boss ariko ako gakawa karahora harya uzi ko nari nakibagiwe de noneho reka ngende mbisubiremo neza bikore rwose bive mu nzira burya biba byiza kubijyana hakiri kare itariki ntarengwa batanze itaragera baba bagifite umwanya wo kubisoma bitonze naho iyo bimaze kuba byinshi cyangwa igihe cyagiye bacishamo amaso bihuta bakabana ku imisoko kandi wari wateguye dosiye yawe neza nibyo gusa ngiye gukora nta kindi nareba ntarabirangiza nuko sha uri umukozi mwiza rwose ndayambara karame ni wowe se cyangwa ndibeshye cyane ngiye rwose ntabwo wibeshye wowe uri nemba sibyo ntabwo ujya uhinduka ndakurahiye kuhisa umfora we ni ukuri pe abantu bose bambwira ko ntajya mpinduka da ntajya nkura ariko wowe wahindutsemo ukuntu nabanje gushidikanya ngira ngo ndakwitiranyije yego ko mana yanjye nuko wahindukiye nkabona cya kibiri cyawe cyo mwiruka esha igihe narahindutse cyakoze cy'urebye reka burya iminsi igira nabi aho ubu ndangira uko ubigenza ndebe ko nasubirana agasura
usiko na wako imira kwa tunga na we watu wana tatuzi ya ajira ngungulichira ngubgaka ngubgaka tatu reka na wali kwa nunga kabisa oye pe kusandishi mnye kuonjira kukubo na pe mnyaka yarishi zari mnyeshi nukuri mhm none su usiga uwa ishane kusuko nusa omva mira gara gara kwa obuzi mabgagu hiri ya nukuri na wali nganje pe Shanyine sinakubwira ngo nagezi yonja. Gusana none ntacyo mbaye. Kabe. Iby'akazi nabonye byanze niyambaza abavandimwe bampigishoro gito. Nuko nifungura iduka ricuruza imyenda. Ubu biragenda rwose ntacyo nashinje imana pe. None se wowe uri gukora udukiwe. Shareka natwe. Sinakubwiye ko ubuzima bwasharirisha. Ibaze ko kugeza n'ubu ngubu nkiri umushomeri. Yewe. Imporesha. Ariko ndabona wambaye impeta. Nibura wowe wanabonye umugabo. Uvuwendo ufite n'abana naho nge ndacyaraho gusa ngo ndashaka amafaranga ibaze we yo umugabo cyakoze cyo umugabo wenda mufite yego mfite n'umwana w'umukobwa ariko ibyo byose nyine ntibinejeje inzara igiye kubanya cyane umugabo se nta kazi ashwisha ako yari afite nyine karahagaze ubu twese twirirwa mu rugo twicaye twikomisaze Baba we ihangane ndumva bitoroshye pe nta bandi bantu twiganye suza makuru yabo disi ndi womperuka ni Jane reka da urya we yaje gukomeza ibyicunga mutungo mu mashuri makuru reka ndetse bakora ahantu muri banki yewe yanashatse umugabo ukomeye ma usiku bameze neza cyane yewe nange nigeze kumubona rimwe uretse ko nihutaga nta byinshi twabashije kuvugana undi rero nza makuru ye n'uwitwa mucyura mwibuka shanda mwibuka wundi muremure uwe mubiri muto ya kuntu warunarutse mu kuntu we ngo yibere yo hanze eh niho ari kwiga icyiciro cya gatatu cya kaminuza ngo yanashatse umugabo w'umuzungu ye baba we ariko shaho abantu bagira amahirwe uriya mwana yahoraga avuga ko adashaka kuzaba mu Rwanda rwose none ndumva inzozi ze yarazikabije sha cyane rwose none se we nta makuru ya Cynthia se yawe nabonaga aringurutse yibera mu birere gusa ese ntabwo wigeze umenya ibyamubayeho ashwida byamugendekeye bite se kandi reka ngusetse yaje gushaka umugabo babana nabi ayiwe bamaranye nk'umwaka umwe barananiranwa burundu basaba gatanya ariko mana mu gihe bakiburana rero Cynthia yihurira n'umusore w'umurara kuki aramushuka ngo bicuwe umugabo w'imitungo yose bayisigarane dore ko yaranatunze cyane ntubwire ko babigerageje bagafatwa Cynthia yarahubukaga yanabikora rwose nkurikije uko muzi gira uti baranabikoze baramwivugana ahubwo kuki uwo musore we yaranatorotse rwose sinzi niba yaraje gufatwa ariko Cynthia we yahise afatwa bamukatira igifungo cya burundu koko muri gereza mana we tega kagoryi ranyumvira koko ubwo se yareka bakaburana bakabagabanya agatwara ibyo babaye ko nabyo ntabyo yari yakoreye suko ndumva rutwa nanjye wirira ubusa nkarenzaho umuyaga gukunda ibintu cyane iteka bizana ibibazo rega ahubwo ntajya amenya amakuru ye rero ni mutima ukeye kada arayo wandusha ahubwo mutima ukeye se wamenya ko yabaye umuzungu kazi reka ndumva nta makuru ufite none se wowe ujya umubona ndamubona kenshi cyane rwose yashatse umugabo ukuze ariko w'umuherwe reka ufite ifaranga ndabigutuye bafite umwana umwe w'umukobwa mutima ukeye nyine yaradabagiye ntacyo akora ni ukwirirwa yicaye agakaraba akarya akareba televiziyo ubundi agasuzugura abantu kakava wumva ntiwamumenya mutima ukeye se ko mperuka yari umwana mwiza ucisha make umuheruka kera ibyo gusuzugura yabyiza erega iyo umuntu akenye shaho ahisha ingeso nyinshi buriya iyo amafaranga agwiriye niba umenya umuntu uwo ari we neza burya ntibazakubeshya ibyagutangaza n'umuntu akitambukira wanamuvugisha akakubwira ko atakumenye cyane pe sikiwe ibyo se kandi ni ibiki ko amafaranga ari amashyitsi aho yiriwe ntaharaje barabimenya se sha reka nkubwire tuzamupangire tumuhe isomo tumukuremo umwira iryo se we nawe ntukansetse rwose ubwo se urumva twamupangira iki we uwo kurusha inoti ko abana kurusha byose urumva twamupangira iki twahera hese ahubwo reka nkubwire uretse nzagushaka tubiganire twitonze we nta kibazo ariko rero akira
akiri telefone shyiramo nimero yawe ubundi nzakwereka uko duca gasuzuguro cyangwa ukondera rwose cyane tukiri no kwishuri wari uzi gucecekesha bishyize mu bicuka bisa cyacyo sinakikwibagirwa ahantu wanzanye ko ndeba ari ku rwego rwo hejuru cyane nimwe nyenyeri eshanu bavuze none se urumva nakujyana haciriritse kandi wowe udaciriritse uratangiye ariko ibyo mvuze niko biri mada kuringira uw'igiciro cyinshi kandi ni impamvu yatumye ngusohokanira kuneye ntabwo rero nari kukujyana ahantu woroheje impamvu yatumye usohokana hari ikindi asuratse gusangira nabyo birimo nyine ariko mbagira ngo turye ubuzima tukibibashije ariko hari n'indi mpamvu nyamukuru nako nebyiri zimbwira nyine amatsiko ahise azamuka reka tubanze turyewe dore barabizanye na serivisi yandi ubona ari cyane si nk'ahantu utegereza bakabikuzanira warambiwe ahantu rwose ntakunze shire niba ari uko bihora rwose byaba byiza ubwo hahora ndahazi mba nahisemo nabanje gutaha neza amakuru yawe ngaho rero turyoherwe ngira ngo urumva ko n'umutesi waho ari umuhanga ubu ntacyo namurengaho rwose ari amafunguro aryoshye aryoshye cyane ntabwo twe tuhaze kwishyirira nta kibazo pe ntagutindiye rero ngiye kuvuga ijambo kameshye zifurusheti hafi ndabizi ugira amatsiko kubi ndayagira pe impamvu ya mbere yatumye nkuzana hano nagira ngo nkubwire ko iyi hoteli ari iyawe ngo ibirori byo kuyitaka ku mugaragaro bizaba vuba ariko nashatse kubanza kuyikwereka wowe nk'umufatanyabikorwa wanjye mukuru nibyo se nibyo se koko sheri hano we felicitation ni ukuri birashimishije birashimishije pe ndabona rwose umushinga warawitondeye mbega byiza we je suis fier de toi sheri merci ma sheri impamvu ya kabiri rero no kugira ngo ufashe kwishimira ko yakontara nayitsindiye mbega ngo mashyire ukora ziyongera ku yandi we imana ishimwe cyane ni ukuri mano we nareba ukuntu wararaga amajoro kuri mashine wandika usiba ukosora kugira ngo nandike ukabiha kuba ese nkuru nzi karame uracyaba ina cyangwa warimutse ntiwadusezera we ino nzu hava barashe kuko mana yanjye none se kutakigaragara ni kwa kundi nyine mba nzenguruka nshaka ahantu hari amazu n'ibibanza bikodeshwa mbirangira abakiriya noneho umpe nimero yawe hari ubwo ngushaka nkakubura sha siko nari maze n'iminsi nguhiga narakubuze nawe ushaka inzu gura se mu nkengero z'umujyi hari aho nyizi idahenze kandi rwose ntishaje wayibamo ukazayivugurura witonze oya njyewe ndacyayarundanya n'inyagwizo nzakubwira none se n'icyo washakiraga aha ni inshuti yanjye ishaka kugura inzu urashaka inzu inzu ndazifite ku bwinshi za gacuruma afite inzu nk'ebyiri za gikondari nk'eshatu mfite n'imodoka yewe nimba ushaka n'imodoka na za rwipakururo n'ibitanda cyakoze cy'amashyengo no muri uyu murenge hari inzu nk'ebyiri oya arashaka iyo mu mujyi ariko ashaka iy'ubucuruzi ariyo waba uzi se we cyane rwose inzu urumva wamburana inzu njyewe wahuye nanjye babonye byose yaba ari inzu yaba ari imodoka ahubwo hariyo nzi imiryango itanu nyine akeneye miliyoni eshanu zonyine ariko nyine ubukomisiyoneri nawe urabizi nyine hanyuma nzahagararaho ni esheshatu kugira ngo nyine nanjye nsagureho iyanjye imwe oya ahubwo uzamubwire zirindwi ndabizi azaziguha utimukeye ni umutesi ntazi guciririkanya rwose azayaguha ariko iyo ngiyo izaba irengaho nanjye izaba ari iyanjye ubyumve mbega wowe oya niko bimeze mbese umuntu w'inshuti yawe nawe urashaka kumwungukaho koko iby'ubucuti biragoye mwana kuba muri uyu mujyi bisaba gukanura sha ntacyo ndabyemeye wowe uzampuze nawe ibindi uzabimbaze ewe uramukumbeshye nzaguterereza inkwi itagira amazi ntunyinishe ariko kuki utanyizera n'igihe cyose dukoranye ku mafaranga si nyina icyakora koko twajyaga dukorana neza ndabyibutse nizere ko n'ubu utazankuruga humura rwose ibyo tuvuganye nibyo nzakora okay isi we wa mukobwa bavugaga wateye inda nturamushyira mu rugo barambeshye agashana yari afite ntishoboka ngo iki none se ikinyoma gikomeye gityo cyavuye he we ni imitwe yari yatetse ngo azabone uko ankura amatubutse da nawe ntukabeshye mbega ingegera y'umukobwa ndumiwe pe umva niyo mbitekereje umutima urasimbuka maze usiko namaze iminsi ntakubona
kagira ngo warahunze reka da abakobwa bino mwese rwose ntiboroshye twarahagurukiwe sha mara nakomerewe rero byo nuko ba maso ndakurahiye wirute se mutimuke umwana arese kwa dakoma ari mu cyumba cye bari kumutunganya maze gukaraba kuvuga nkuti ishimye se byagenze bite so wese wa wabiteye yese kandi nakugize nge n'umukobwa ye ntutwikoza ngo ufite akazi kenshi ari gukuntu umwanya gukora umunyamabanga wa masabukuru ibyo se bigutwaye iki ko ushaka amahana umva mbese ngo urampindura umunyamakosa ari nge uwasobanurira ubyo buri kumfinda ubushu tufitanye n'uwo mukobwa mutuma ukoreshereza ibirori se ubwano bw'amahorora iki niko ye ni mushiki wawe se n'umwisenge neza se iki mukurikiranye ho kuko ukoreye ishyari rya kumaze waketse se ko nkeneye kumutereta urabikeneye cyangwa ranabitangiye ahubwo niba utanabigeze kuri oya madame ntugakeke ubusa none se ngo ni icyo warugamije nta kidasanzwe rwose uriya mwana w'umukobwa akora akazi ashinzwe neza sinatinya no kuvuga ko afatiye sosiyete yacu runini yego ye namukoreshereje ibirori byo kwizihiza isabukuru y'amavukuru mu rwego rwo kumushimira ku bwitange agaragaza mu kazi urumva kandi nabanje kubiganiriza n'abandi bakozi ibyo nabyo bigaragaza ko wizera abakozi ukoresha kundusha kandi ndi umugore wawe kujya utangishije inama ukavanja akazi n'ubuzima bwa hano mu rugo mutima uke ubu se ninjya no kugira umukozi nzamura mu ntera cyangwa ngakenera kugira uwo nsezerera nzaba nze mugisha inama niko iby'imikorere ya sosiyete bifite uko bigenda ntaho bihurira n'iby'umuryango ibyo nibyo ugiye kujya witwaza se ukangiza amafaranga mbese se ko wanga kunkura ugira ngo ngende umuswa cyane niyo sosiyete yawe rwose nayikoramo kandi sinayihombye byore ku bugogo nawe mata umuntu yafashije gutsindira konti ifite agaciro ka miliyoni zisaga 20 ubwo kumukoreshereza ibirori bitarengeje 500,000 urumva rukwangiza amafaranga koko ikibazo kinini ufite si amafaranga wenda wababaza yinjiye nawe ugiye gusohora ukabona ko nta gihombo uri bugire ikibazo mfite kugeza ubu ni urukundo ufite uwo mukobwa garukira aho utaza kurengera mutima uke nakubwiye ko nta rundi rukundo ufitiye suranje rwose ibyo nakoze byari mu rwego rw'akazi kandi nabikoranye n'abandi bakozi ba sosiyete bose nta banga ryarimo pe nta n'ikindi kibyihishe inyuma ntugashake gukomeza ibintu rwose kandi ntukumve ko n'ibyo utekereza byose biba ari ukuri hanyuma se niba nta kindi kibyihishe inyuma kuki njye mutantumiye uko byamera kose nanjye sindi rubanda rwo hanze ndi nk'umwe mu bakozi ba sosiyete yanyu ibyo tubireke bitaza gutuma hagira ijambo rincika cyangwa rikagucika hakagira ukomereka emera ibyo nkubwiye ko ariko kuri mfite mu mutima wanjye ibindi wireke urumva kutaboneka mu birori bya soranje urumva byaragombeje ikigo nta n'ubucuti mufitanye niko ibiribwa n'ibinyobwa byari bihari ko nawe utananirwa kubyitegurira hano ikibazo ufite ni iki twagirana ubucuti dutese nyine kandi turi abakeba iryo jambo sinzongere kuryumva niba ushaka amahoro urumva n'uyu mugore ufite ibindi sinza aho bikura kandi kusabye kutazajya wivaga mu kazi kanjye n'ejo utazavaho ubangamira abakozi banjye bikazanzanira igihombo ntakuzi no guhubuka kwawe imenye ibyo hano mu rugo nibwo bufasha ngo ukeneyeho nta kindi n'ubundi iyo umuntu atagifite agaciro niko bigenda ubu njye maze gucuya nyine nkwiye kuba umugore wo mu rugo igihe ukeneye guseruka ukifatira abo bana bato bizungereza babivuze ukuri koko ngo uhagahara ugashize uwahekwaga arigenza madame ndagusabye gabanye mu magambo rwose nagize umunsi muremure kubera rwasirira z'akazi ndakwinjize nawe nyongera ibibazo ku bindi avuga umfashije nkabona nk'ikirahuri cy'amazi akonje nkanywa waba ungiriye neza cyane ibyo bintu urimo simbizi rwose sinigeze nguhara sineze no kuguhararuka nagukunda kandi nzahora ngukunda ibyo narengiye kuvuga reka ndibike nzarivumba oya ntukavumba amagambo utazasinda amaganya mugore mwiza dore uje gukora iki hano se wowe ntunarega ngo ninjire ubundi nkubwiye ikingenza oya rwose wagombaga kubanza kumpamagara mbere yo kuza aha ngaha rwose ntuzi ko Semana asigaye akunda kwirirwa hano koko kandi ntagomba kumenya gahunda zacu na gato arahari se ubwo nyine usanze hari aho agannye ariko ubutaha ujya ubanza umvugisha ntibiba na ngombwa duhurira ahandi hatari hano okay ubwo ndabimenye sinzongera gukora ikosa ryo kuza nyine gutyo uko niba noneho hanyuma se ubundi ngo byifashe bite na n'agacupa se ngo tukaganireho aya mwana rwose wibariza amata ku kimasa mva kandi ubu ndakennye bimwe bibi none ubwo uzampimba iki komisiyo nyigeze kure kagira inkuru rero ayo kuguhemba ye rwose ntazabura mfite aho nyateganya kandi ndabizi sinzayabura cyangwa ubundi aya mutima uke yazajya guhasayo ni make mbwira ahubwo ubigeze hehe we urebye nyine ntagihambaye ndageraho umva kandi pe
Maze narinze kugiye kumbwira ko imitoma yafashe. Oya yewe ntugakabye nawe. Umuntu nabonye rimwe ritagira irya kabiri koko. Uranyumvira kweri? None bigeze kure se wambwiraga nibiki? Yine. Nabonye kumwinjira bitagoye cyane tu. Hanyumaze. Agira impuhwe bikabije. Gukora ku mutima we ni nko kunywa amazi. None sawa so wari guhera nyine? Umva se ntega amatwi yewe. Ariko reka nkubaze mukana yawe. Umbaze iki? Ko nabonye uriya mubyeyi yigirira umutima mwiza. Kuki ko gushaka ko tumuhemukira? Ni ntama y'Imana n'ukuri. Umva, mvanaho ibyo gutera imbabazi rwose. Ariko ntanga. Mvanaho ibyo ngibyo. Mutima ukeye tuziranye kuri byinshi. Aha. Ntundusha kumumenya rero. Uramuhorikiza. Ibyo ndimo hari cyabinteye kandi gikomeye. Ikihe? Wowe nkorera ibyo nagusabye, ubirangize nkwishyure. Hari ikindi gusabye? Niba kandi wumva utazabishobora, umbwire hakiri kare shaka undushoboye akazi. Nubundi gutangiye kuzana amaranga mutima sinzi kuzabishobora. Oya nanone wirakara twaganiraga. Oya ntabwo ari ukuri akaragiye nanga umuntu umvangira. Kandi ukora ibyo umuntu afite amakuru biroroha kuruta kwishora mu byo utazi. Okay. Ubutanza gusobanura muri make turi ahandi hantu hatari hano. Hey. Isaha yose wabona Semana tuguyeho rwose. Ahubwo gira ugenda atagusanga hano. Ariko nyitondesha nawe. Oya yewe. Nkunda umuntu ntwaro uko ashaka. Ashushubikana uko yiboneye. Ariko jya wumva icyo umuntu ashatse kuvuga Shaderi. Okay, mushoti wawe rero twarahuye nk'uko ari wambwiye aho aherereye. Namutegeye ku nzira musaba rifuti. Ni ukugenda umutera injuga ndakuze. Oya yewe nawe. Nyine se wahura n'umuntu bwa mbere ugahita ushora imibindo koko. Ariko nta gihe kinini mfite rero ushaka uburyo wabyihutisha rwose. Urasiganwa nande se? Oya yewe. Ubwo nyine niyambitse nk'umunyacyaro wa danje. Urumva? Ndakumva. Nageretse ijire hejuru y'ishati. Nawe ndakuze. Njye ndamuganyira nyine nkubwira uburyo n'amarume nayo nize yantenguye. Nuko impuhwe ziramufata nyine. Ampa amafaranga yo kwifashisha. Ambwira ko azasubira kumfasha n'inkomeza kubura uko ngira. Aha, ntiwumva se ko byaje we? Komereza ahubwo. Eze naho ubwo kuri mu Banyarwanda mwana. Ndabizi umutima uke yarayarekura. Ngo yagoye agatubutse. Tora yagabana tunganye tu. Wabunyibye rwose. Ni cyo twara menshi nyine ku bwa filime nakinnye ngo nyabone. Urumva? Wari kugereka uburyo nishwataguraga buri kanya nk'urimo kuribwa n'imbaraga se. Asa ni wowe. Sha, icyakoze cyo ntacyo. Reka. Mpaye mpaye nayo sinayahingiye. Ngo rwose. Ayo sese we. Akira wowe. Mana yanje, mana yanje. Sha. Genda mutima ukeye urakagorye. Uko umugabo yaguha, niko nawe yasesagura. Ngeza natwirire. Nawe hane byapfubirebwa n'abapfumu. Ayo zana twibere mu sha. Kera pfumwe kundisha rwose ubundi dukora umuti. Kiriya murakoze murashaka imyenda se hano dufite ubwoko bwose bw'imyenda ibereye umukobwa mwiza kandi w'umusirimu nkawe rwose ariko abacuruzi namwe rwose urebeze ko ndi umusirimu iby'ubwiza byo wenda ntiwabitindaho uko ubwiza buba mu maso y'ureba ubuse si nkureba nyine uragaragara nk'umusirimu pe kandi n'uburyo wambaye byonyine birabigaragaza aha ndumva utoroshye ndashaka ikanzu y'ikirori sha ikanzu zirahari nyinshi kandi zitandukanye ndetse zose nibwo zikiza ahubwo guhitamo imwe biraza kukugora pe njye nakugira inama yo gutwara nyinshi kubera ko zose ni nziza oya ndatwara imwe ubwo wenda ngize indi nshima nazagaruka ubutaha nazanye agatubutse ariko turanakopa ko numva mutazatinda guhombaza ni ubwa mbere nije mu iduka ryawe ntuzi iyo nturuka n'iki none ngo murakopa ubimpaye se nkagenda ngiye yego umukobwa mwiza nkawe ntabwo yakwambura ubyo umwambuzi regasukwe njye ndumva nanakwikundiye rwose ngaho nyereka ayo makanzu ndebe ehe ko harira do hera kuri iyi ngiyi wayibonye nayibonye urabona kwijyanye na taye yawe kandi ifite ibara ryenda kwijima rijyanye n'urugo rwawe neza neza kubera kuri inzobe cyane rero ntabwo ari byiza kwambara imyenda ifite amabara akeye cyane ndabona nta kibaye ariko ndashaka ijyanye n'agakweto k'umweru karekare niba ari ibyo rero ngaho reba iyi ngiyi urabona ko iyenda kuba ndende ibyereranyije n'iriya nakweretse mbere irimo n'utubara tw'umweru duke ushyizeho n'agasakoshi ka shopura rero byaba ari byiza cyane iyi nanjye ndayikunze kurusha iya mbere sinshaka no gutinda nzenguruka iduka ryose
ndabona imyenda ihari ku bwinshi, ngambwira igiciro numve ko natwariye. Oya banza winjiremo hari urebe kwigukwira. Amafaranga yo ndabizi ntabwo turi bunaniranwe rwose. Ni umucuruzi pe. Nawe urabizi kwa keza kikareka. Urabona ko ari ko original. Ndabona inkwiriye neza. Yewe wagira ngo niwe bapimye bajya kuyidoda pe. Mbega ukuntu kubereye. Abazaba bitabiriye ikirori niwe gusa bazaba birebera ndakurahiye. Ahubwo niba ikirori atari icyawe. Nyiracyo azakwicaze kure pe. Utazatuma bamunyuzamo ijisho babonye uberewe kumurusha. Urasetsa we. Nangaye se ahubwo. Yewe ni 25 gusa singuhenda wowe. Naho kumbwira aho utuye nzanakwisurire. Sigaho nawe inkanga. 12 mpikanzu. N'ubutanzi ajya nkugana. Dore n'umumama wajya kunyambika yarimutse. Shareka nkubwire ntakubeye. Nayirambiye 13. Basi mpa 16. Ndemfasheho 3. Fata 15 nk'umwenda kandi uwumpe wishime. Nyine nuko ari wowe, nta wundi nayiha kurayo. Zana ngupfunyikire. Akira kandi urakoze. Nawe urakoze kandi dukunda bagaruka. Ey, papa gifti. Ese ni mwebwe. Ese nari nababonye. Ugabanya kugenda ureba muri telefone utazikurura impanuka nka data. Wahora niki? N'ubundi sinajyaga mbikora n'imero y'umuntu tutaherukanaga narindi kubikamo. Ubutaha ujye uhagarara ahantu hamwe wandika ibyo wandika rero. Maze ubike telefone. Erega abana igushikuza ukayibomba hano ni mu mujyi. Yewe, rwose ndajya mbyitwararika. Ahubwo reka tujye ku murongo mbona ibyo muri banki utagiye ku murongo bana gucaho da. Ubundi se namwe musanzwe mwitse muri iyi banki. Kuki se bigutunguye? Umvaga nabitsa yahanda atari muri banki. Yewe. Ahubwo ndabona kuri uriya murongo hari abantu bakeye reka bariho twigira. Uriya aho hirya se? Ahubwo nyine tugarutse kubyo twivugiraga. Ntavuga ko kubera ko mba muhuze. Numvaga wenda mubikorera kuri telefone cyangwa wenda mugatuma mama gift. N'ubundi byinshi mbiye kurira kuri telefone. Yewe. Ariko hari bice bisaba ko mpigerera ubwanjye. Igihe yajya kuvira mu rugo akansanga kubira amasaha yaba yagiye. Birumvikana. Yewe nibyo rwose pe. Gusa mbonye ko mama gift yabaze nabi pe. Ushatse kuvuga icyo ubwo? Nyine nako buriya yabonye mutavanga amafaranga adafite gahunda zimwe da. Buriya afite uko yabibaze ntawamenya. Ariko ibyo nibiki ugenda usasira ntubivuge ngo birangize. Nyine nengiye kuvuga nti kuki yafunguje indi konti. Reka bakajya bayashyira kuri iyo yawe ubwo nawe uyifite hano. Ngo iki? Hee. Mutimu cyo afite konti ntazi muri banki rero? Eh kuko mana yanjye. Ubwo se yaba yarabikoze utabizi? Ntako ntacyo da. Niho utagareka ajye nje kwirebera manager niwe narinje gushaka. Oya ntukashake umurongo byo ndabiguhaye. Oya ntukanjijishe singana nawe mukanda yamba. Eh kuko mana yanjye. Nangize ibyo wari utangiye. Ngo amaki bayashyira hehe? Aha. Nyine. Nyine ni konti mutimu cyo yaheruka gufunguza muri iyi banki. Ngo kwakira amafaranga mu ntoki byaramugoraga. Amafaranga yahise yakiraga. Ayabakorera muri ya nzu y'iriremera bamwishyuraga. Ntibishoboka. Ati mu cyafi cy'inzu ntaziremera. Igende ite. Yihawe nande? Koko baba. Nabyo se ntabyo uzi koko? Cyangwa uri muri ijijisha? Mutimu cye yagurishije inzu n'amasambu byari iwabo kwivuko. Kuko nta bandi bene wabo bari bahasigaye. Araza gura inzu y'ubucuruzi ifite imiryango 5 hari yiremera. Wase ntabyo uzi koko? Ye. Kuki se yabimpisha? Umva. Umva bare rwose sinari nzi ko yabigize ubwiru da. Nge ntabye narinzi. Ubwo rero amafaranga bakorera muri iyo miryango yamushyirira kuri iyo konti. Ngo ntabwo yaza. Rekeraho numvise. Rekeraho numvise wirirwe. Kwiki? Wirirwe ngaho genda. Kuko mana yanjye. Bego burakari. Ninde tuvugana? Ntabwo nzi ariko nge ndakuzi. Gusa wizere ko ntari umwanzi wawe, ntugire ikibazo. None surinde. Uranshakaho iki? Ahubwo se nimero yanjye uyikuye. Yewe, nimero y'umuntu yo kuri iki gihe ntiwayibura. Cyane iyo icyo umushakira cyihutirwa nk'icyo nange ngushakira. Hanyuma se icyo kintu cyihutirwa kimfitiye nyunguki? Kirazi gufitiye nyinshi kubera ko kirebana n'ubuzima bwawe. Ndetse uramutse utagize icyo ubikoraho vuba. Ushobora kwisanga uri kuririra mu myotsi. Ibyo wizeraga byose bihindutse umuyonga. Ko numva ntaye ubwoba se? Oya. Ntugire ubwoba. Ibuye ryagaragaye ntabwo riba rikisha isuka. Ngira se nyine w'intera umwanya afite byinshi byo gukora. Ibyo bintu uhora uhugiyeho se biruta
umugabo wawe ni ibiki mabuja? Umugabo wanjye yabaye iki se? Nta kidasanzwe. Gusa nurangara uzashiduka yagucitse usigara uririmba urw'ubonye. Sinsobanukiwe. Iyi nimero niyo ukoresha kuri WhatsApp se? Yego niyo. Okay, yifungurure ibyo ngiye kukoherereza. Ntibishoboka. Uyu se ni kamanayo wanjye cyangwa ndarota? Akazi kanjye ndakarangije. Ibisigaye ni ibyawe. Uzashimire nyuma. Umva, uretse gato. Aya mafoto se ni wowe yafotoye cyangwa n'undi yaguhaye? Ibyo si ngombwa cyane kubimenya. Wowe menya icyo ugomba gukora ibintu bitarafata indi ntera. Wirirwe kandi. Sawa, urakoze kumpa amakuru. Ubu koko ni gute kamanayo yatinyuka kunkorera ibintu nk'ibi? Arabeshya ariko, arabeshya pe. Ahazira hose arabisobanurira. Utarya mama da. Ese ubwo nibuka ku bukwe bwa Rukundo ari umusebe ejo we? Harya? Eee. Ese ubwo nari nyibuka umunsi we? Yewe mu gitondo nyibutse rwose mwoherereza uduhumbi icumi nsigaranye hano. Se nabura kumutwera rwose uriya n'umuntu wanjye. Nanjye ajya nyamba muri byinshi. Ngaho nawe reba ukuntu iyi misatsi ishaje. Ubwo kurabona ariyo kujyana mu bukwe? None uragira ngo mbigire ne? Ushakiye nyine amafaranga ejo nzajye muri salo bankureho ibibusa ubundi kuwa gatandatu nzawudefirize njye mu bukwe nasokuje meze neza. Ariko abagore mwabaye mute? Mubwiye ko usigaranye ibihumbi icumi gusa? Ndacyo gutwerera umuvandimwe se nyaguhe yajyane muri salo uboshya ariwo uzarongorwa? Ariko urumva ukuntu umusubije sema? Ariko kuki mutamenya ibihe murimo? Mu gihe nari ngifite akazi hari icyo nigeze nkwima ngifitiye ubushobozi? Wamenye ko ibintu byahindutse ukiyakira? Ukabaho uko ubushobozi dufite bungana? Ukwiye kubaho uko ubushobozi dufite bungana mu gihe tutegereje ko rwose hagira igihinduka. Ako kazi si uvuga ko ukigafite wampaga ibingana iki? Sinari ngiye kuzicwa no kwifuza kandi witwa kuhembwa buri kwezi. Ntabwo urimo urandatira ako kazi wari ufite? Si ushaka ibya mirenge ku ntenyo kandi uzi neza ko ntabyo ntunze? Yeguye. Mbona warigize nk'andarikira kwambara y'umugore yaraje umugabo ku gasi. Utanuka sema, utanuka rwose. Kwifuza k'umugore guhera ku mugabo niko Imana yabigennye. Ahubwo nyenyerwa n'impamvu mwemeza kurongora mudashoboye kwita ku bagore banyu. Cyangwa ku kazi nubwo nako akari agakingirizo ntiwakikwiyeho kubera amakosa yawe? Njye ariko nakosa nakoze. Umva ye. Nakoraga akazi kanjye uko bikwiye rwose. None se bakwirukana ikira? Nyine umugore wa databuja yari atangiye kunkunda. Yego ye. Hanyuma rero akajya ashaka kungusha mu bishuko. Yabonye mutsembye rero aniranya ku mugabo we niko kunyirukana. Niba ari nako byagenze ariko witwaye nabi. None sumva nari kubigenza. Iyo wemerewe ubonye ku buje ibyo yagusabaga se ariko ukaguma ku kazi wari kubiki? Ubundi ubwo ntufite abandi mu bikorana nta n'icyo baguhaye? Munyumvira ra. Ubwo niwe wasaza wa mugore? Izo nama zimbere nka zimwe zo kwa Mukayobo. Yego ye. Wabonye ibintu bimushize afashwe n'uburwayi akambwira ngo nihakane Imana yipfire. Mvuze ko uri umugore w'umupfapfa rwose sinaba mbeshye. Ariko ye, vuga ibyo wishakiye nyine. Wavuga iki kindi se? Ko ibyo nyine ibyo byarakunaniye. Icyo ushoboye ni ukunyita amazina gusa. Ubwo witegure kuzataha ubukwe bwa Rukundo wenyine. Njyewe ntaho najya nsa gutya. Urwo ni urwitwazo rw'amafuti. Urwitwazo rw'iki? Wazambaye igitenge se ugatega ikindi mu mutwe. Ariko kuki wumva nahora nigize nk'umukecuru? Ntaho nzajya niba utampaye gutunganya umusatsi. Ibyo ni ibyawe. Okay. Ahubwo se ko numvaga wivugisha ngo yasigaranye urayatwerera kandi amakara agiye gushira. Urumva nzajya ajya gutoragura inkwi ntekeshara? Ubu ukoresha neza asigaye. Yego ye. Urumva. Hanyuma ujye urondereza. Igihe azajya gushira saa kindi zawe ibyara ikindi. Cyakoze cyo uzi gutanga ibyizere biraza amasinde gusa. Uteganya kuyakura hesera? Na stock isa n'iri mu busa. Umuceri hasigaye nk'ibiro bitanu. Amavuta ni nka litiro imwe. Isukari yo ha? Ndakeye kubanza nino situzuye ma? Ariko semana nakorwa. Umva mada. Ndakumva. N'abagurira usubate ku munsi babaho. Aba sinzi. Burya abantu bose si kuba bafite ubushobozi bwo kugura umufuka. Yego ye. Uranyumva neza? Aho ubuzima bukujyanye ni bujya di. Ikindi rwose nshaka kukwibutsa. Ni uko kwisanga no kuvuza induru ntacyo bizahindura kubiriho. Ngo nisararanga. Tuza dutegereze. Cyangwa se nawe ushake ako kazi wumva kakemura byose. Wewe ntufite impamyabumenyi. Ukeka se ko njye nshimishijwe no kwicara hano mu rugo? Nagira nibingwa neza.
ariko nta kindi nakurutse kubyakira. Eh? Oya ushaka kubigenza n'abyo kongera. Ndaka n'iryanire n'ibyejo nzayibara nkageze. Mwiriwe mute se hano? Ese wabagiye ko atari ukuwari usanzwe unyakira amadari? Twiriwe neza. Ko ndeba se isura nagusiganye atari yo ngusanganya wahuye n'ikihe kibazo? Kamba ni njyenyine se ubugira ngo nirirwe nsekera inzu. Ubundi se ibibazo byanjye bishakaho iki kutabona umwanya wo kubikemura ngo ubone n'uko urya ubuzima? Ushakaho iki? Iyo mvugo ya Picyubugo niko. Kuva twashakana n'ubwa mbere umvugishije washaririye gutyo. Niki giguteye kunyoba ukabena kukagira? Nuko nasanze narakwibeshyeho. Icyubahiro naguhaga ntugikwiye nawe uri nk'abandi bose. Ariko kugeza ubu sindamenya ikibazo gihari. Reka guca hirya no hino umbwire uko byagenze. Nagushatse nibwira ko ubwo ukoze igihe cyo gusharashara mu bagore wa Kirinzi. Ukaba urajwe inshinga no gushaka icyatuma umuryango wawe umererwa neza. Hanyuma se niki cyatumye uhindura uko wamfataga? Yawe, ko wamfataga. Yakanze. Uri mu biki? Niko CD. Aya mafoto si wowe? Si wowe ra? Uwo ni nde? Umusanga ari igiranyoni nyinshi mbese. None se iyi ni impamyabushobozi bungutse ku buryo wumva nari guturitse champagne nkayizeza? Ibi ni ibihimbano rwose ntabyabaye. Ahubwo se amafoto yavuye? Ikibazo se naho nayakuye? Urahakana se ubihereye he? Niko? Uyu ni nde? Uyu si wowe? Uyu nawe si umunyamabanga wawe? Amasura yo nacu simbihakana. Ariko hari icyo ntemera pe. Iki? Nta na rimwe ndajyana n'umunyamabanga wanjye ku mazi. Habe no mu nzozi sindabirota. Icyakora muri hoteli bo twajyanye ndetse kenshi. Amba, n'ibindi uraza kubyemerere ga. Ntukihutire kuvuga utarumva neza icyo umuntu ashaka kuvuga ariko. Uriya ni umunyamabanga wanjye. Tujyana henshi muri gahunda z'akazi. Ntabwo rero twaba twajyanye ngo ninjya gufata amafunguro musige inyuma. Ibyo byo nabyumva. Nta n'ikibazo kinini mbibonamo. None? Nubwo ntizeye neza ko nta kindi byinshi inyuma. Hanyuma se, iyi foto yo urayivugaho iki? Iyo ntacyo nyiziho rwose nyizera. Sinzi uwaguhaye amafoto. Ariko ari bose umugendere kurepe. Ntabwo ushakira ibyiza, ubyumva ubyiteho. Uyu ni umwanzi w'urugo rwacu utishimira ko tubanye mu mahoro. Ibyo byo ni urwitwazo. Ubuse uwaguhembera ibintu nk'ibi yaba ifitemo inyungu iki? Ubundi se ninde muhanganye ukeka ko yaba ari inyuma y'ibi? Ntawe nkeka rwose. Wumva se, byarabaye ukwirushya ubisigiriza. None ubimenye impamvu wanga kongera icyo nkora da. Ubugira ngo unzirikire hano. Ubona uko uzajya wirirwa wisanzuye n'abagore bawe. Uribeshya, uribeshya ariko. Dore ntangiye kujya mbafata ntirukase. Ariko ufashe ndagira ati, niko. Hamwe bakuyaza ubwonko ahubwo niba utitonze. Maze ngo ikurira umwana ukakurusha kurakara. Watangiye umukoreshereza za aniveriseri ngo ni ukumushimira ko akora neza. Ukagira ngo si akazi ahemberwa. Ege rero nitambukire ndananiwe. Niba udashaka kwemera ibyo nkubwiye kandi ubifata uko ushaka. Tambuka. N'ubundi niyo byaba byabaye nta kindi wabikoraho uretse kwirwaza umutwe gusa. Ugize ngo iki? Ugize ngo iki kamana? Ngo ntacyo nabikoraho? Urabeshya. Urabeshya ntibirangiye. Mbabarira mabuja. Nari nibagiye kusigaye uri umugore wihaye da. Umuntu ufite inzu y'imiryango itanu bamwishyura buri kwezi se. Wabuzwa n'iki kunyizamura? Wana kwitunga n'umwana wawe. Ibyo se ni ibiki? Niba utarashaka ko mbimenya si ibyigumanira ntugire undubibwira. Umuntu ubizi rwose ni Mukanda yambaje n'abakoreye muri ya mazu kandi bo ntibabizi. Bivuze ngo wabibwiye na Mukanda yambaje. Ubwo se wabimpishaga ugamije iki koko? Niko. Amafaranga akunya afite ampagije ko ntari kugutera kuri ubwo busabusa bwawe. Ubwo uraje umbwire ko yibeshye nkaho hari icyo ayobewe. Abera rwose ngo usobanure impamvu ntabikubwiye mbere. Ntabisobanuro byawe nshaka. Ubwo utangiye kunyisitazaho nyine ubwo byaje. Usigaje gusaba gatanya. Bara rwose sinzongera. Ngiye kwiryamira kandi ntumbyutse. Kuko Mukanda yambaye atekereje ati kunyeranya n'umugabo. Oh, umwamikazi wanjye. Imana ishimwe ndagusanze. Nari ngukumbuye cyane. Habe sigaho kundi yarye ndakuzi neza. Nkahori. Cyagenze bitse sekumbu rutanyishimye sheri. Ntabwo muryacya rwose ndagukunda nawe urabizi. Oya se ntiwari umwumbuye ahubwo. Kugukumbura byo nari ngukumbuye sinabihakana. Gusa nanone natekereza intimba nagira nkubonye ngahitamo kukugendera kure. Niyo mpamvu wari umaze iminsi unyihunza rero. Naguhamagara nshaka ko duhura ukambwira impamvu zihoraho. Nubu ahubwo nuko uje untunguye naho ubundi ntiwari kumbona. None se ikibazo ni ikihe kwini? Tusumbwire rwose. Ako disi. Ku mbere nta weekend yatambukaga utaje kundiba, ubu ugiye kuki? Ntuheruka kunsura. Kunsohoka nabyo rwose ntabwo ndi bubivuge. Ibyo byo narabyibagiwe. Uzi ko wagira ngo nta santimu kingirira. Simba rero mbwire wafashwe n'ibiki wowe?
none se gahunda maze iminsi ntabwo mukuru wawe yasikubwiye yabimbyiye ariko ntabwo ari uko nari mbyiteze kuba mukanda yambaje aragusabye kwikundisha kuri uriya mugore se bisobanuye ko ugitazongera kunyikoza so kutakwikoza shiri nabizi ku bunyenyi rwose kandi nanjye mba ngushaka pe ariko ngomba kujya mpora n'uwo mugore kenshi nyine kugira ngo anyiyumve nuko ye mu minsi iri imbere ahubwo naho zatangira kumwiyumva mu ngiye uhita untera uw'inyuma oya oya rwose shiri nta cyatuma nkwibagirwa rwose njye nawe twavanye kuri kandi urabizi twanyuranye muri byinshi sibyo uyu munsi noneho ntujya kureba umuherwe kazi wawe ra oya none si ngombwa akantwara umwanya wanjye wose uyu munsi niwe nawugeneye rwose njyewe rwose ntukambabaze deri urabizi ndagukunda ndagukunda cyane kandi ndagufuhira nta wundi muntu nifuza ko dusangira urukundo rwawe mura rwose mutima ukeye simukunda icyo ngamije ni ukumutesha umurongo gusa urumva namara kunkunda nzahita mukatira mukanda yambaje asigaye yirwariza ubundi nongere mbu wawe gusa urumva twikomeze gahunda zacu nizere kumbwije ukuri deri ibyo nkubwiye ni ukuri kwambaye ubusa rwose mukunzi wanjye okay byumve pe okay reka ngerageze kubyakira gusa nyine biragoye uyabye kukora kwicara ngatuza nzi kuri kumwe n'undi mugore ntabwo bizajya binyoroherera washigenda nawe ujye ugabanya gufuha ibyo tubireke gusa ntabwo tuganirira hano reka nambara unsohokane noneho nukunjyana ku mazi ukanyishyura iminsi yose maze ntakubona na gutyo wambaye ariko ntacyo bitwaye ushatse waza tukagenda pe reka basi ndebe isakoshi n'imyenda yo kogana Shani karibu mu rugo rwacu nubwo ruguyemo mana we shamuti muke naringukumbuye sana naho buryarya bubi niko mukando yamba nawe nawe koko nizeraga utinyuko ntananya n'umugabo nguteranya nese kandi umubwire ibya yanzu yange yiremera shamba bari nukuri n'urimi rwanyereye nshatse kubivira ingo yasanga yabyumvise kare uzi ukuntu yabinkuriye nkareba nk'igisambo gifashwe mana we koko nukuri mbabara rwose sinari nabigambiriye shuti yanjye ndakwinginze rekera ukunda karera byarancitse ubusa ndi mabanga nkubikiye hari nari murumva ryagiye hanze koko ntaryo ndumva none ariko warampimukiye rwose ubutahaje umenye ibyo uvuga n'uwibwira rwose nukuri ndajya nigengesera ariko se kumbona ukibabaye rwose ntiwambabariye cya mu maso rwose kuko ubona wabaye binshingura umutima nakubabariye n'ibindi byanjye bimbabaje byakugendekeye bite se kandi mbwira humura ntari zongera kuncika cyangwa niba utanyizeye ntacyo byihorere ariko urekera aho kubabara tujye gutembera se hahandi basi birakuruhura umutima sha mukanda yamba karame urugorana niye noneho simpubeshye oya se nawe kandi wintera ubwoba habaye iki se sha sha nshuti yanjye ndakumva maze kuvuga ngo umugabo n'umwana wundi sindi sobanukirwa neza yoo ariko noneho naje kubyemera yo ngo wakwemera ko kamana yasigaye inyuma ngo kwakuca inyuma nanjye ngo asigaye masina yanjye we nako buriya wasanga arabikoraga kuva kera nkaba ntarabimenye wabibwiwe n'iki se kandi kuko wasanga ari kwagufuha kwaca abagore reka nkwereke dore unyereke iki se reba aha urahabona neza ubuse hari ikindi gihamya kirenze kuri ibi nkweretse kwikwise iki koko aya mafoto wayabonye ute uko nayabonye se icyo cy'ingenzi oya ndatunguwe pe wavuze se ko kamana yayabonye akirubiza ngo ni ibihimbano ngo baramubeshyerana sha ihangane nyine gusa njyewe ntabwo bintangaje cyane ngo nukuje wiki ubwo ni butangaje ubwo shobora kuba kwa rubizi ntubimbwire ndahita ngusiba mushiti zanjye nkazo yashe oya sinagusha amakuru akomeye gutyo rwose ahubwo se nyine wabagabo ntubaze ni gake cyane wabona umugabo ufite amafaranga nk'ayo umugabo wawe afite utunze umugore umwe rwose sinzi aho amafaranga n'ubusambanyi bihurira ariko ntibipfa gusigana manowe nicyo nashaka kukubwira rwose ubuse koko mbigize sha ndumva ijoro risa n'iryangwiriye n'impamo ihangane ni ukuri nubwo bitoroshye njyewe rero inama nakugira nimwe nk'inshuti yawe rwose kandi ntega amatwi uramenye udatekereza ibyo kuva mu rugo rwawe ngo witerere umwana umuruho n'agahinda ubwo se nzagumana n'umugabo nk'uriya w'inkubaganyi kugeza ryari koko
uyo mutahuye gutyo icyo ukora wirinda kongera kuryamana nawe kugira ngo atazakuzanira ibirwara none saho ngaho uko kuko twabana nka musaza no mushiki urumva se hari icyo we yabahomba ko nubundi abafite abandi niwumva nawe kwihangana byanze uzashaka inshuti ijye gukemurira akabazo nyine ndakeka wumva icyo nshatse kuvuga ndabyumva ariko ntibyoroshye ubwo se iyo nshuti yo nayizera nyine urumva mwajya mwikingira ariko wibuke ko ibyo nyine utabibwira umugabo wawe kuko ntiyabyemera cyangwa nyine uhame hamwe nyine azakwanduze sida oya none nshaka guhura n'icyo kimungu ndacyari muto ariko nabwo ibyo bintu byo gushaka shiri ku ruhande none urumva byagenda gute urumva bikomeye biteye n'ubwoba njye nkubwiye ko mbyumva nyine nawe uzareba igikwiriye nturi umwana ikindi kandi bose barabivuga sinzi niba ntawe urabikubwira iki umugabo wawe arakuze mu bijyanye no kwishimisha ntimwajyanamo neza rwose tegeke ni gakeya nawe urabizi mwagumana ku mpamvu z'imibereho ariko ushatse kunezerwa washaka umusore uri mu kigero cyawe ariko shaho wamenya gushukana oya rwose si uku gushuka se nakubeshyera iki mbaye ndi nkawe niko jyewe nabigenza ubwo se koko utambeshye uriya musaza wumva kugereraho ushaka koko ngeze ukuri turi inshuti kuva kera numbeshye yenda nawe ntukanze kuva utinye kuwusubiza nyine ubwo nuko nyine ibyo mvuze ari byo ahubwo ubitekerezeho neza urasanga inama nakugiriye ariyo nyamara ikindi ako gakobwa usakiyameka kuvire ku mugabo ubwo kamanayo ntiyanyica amenye ko namutereye umugore umva kandira umugore we ni wowe abo bandi ni ibyonnyi kandi nta tegeko riha n'uwarashinya niri kumwonera urabyumva neza ariko uzi ko ari byo koko we none agakobwa ubundi yikanga ushyitse icyahe se nyine karetse kashyikirwa gakomeza kwikurura kuri kamanayo si ibyo zagiyeyo nkiyame niba ngombwa nanakirukanishe aha kora ahangaha rwose akira niwumva ko noneho uvuze nk'umugore w'umuyobozi nicyo ngukundira rwose nanjye rero usengere kamanayo atazanyirenza mura bizagenda neza ese ni wowe deri urantunguye pe si ko umuntu wagira ngo ntiwishimiye kumbuka reka nisubireyo batutankunga oya ndakwishimiye shu ni uko gusa ntari nzi kuza kundeba uyu munsi urantunguye ariko ni karibu rwose nawe se banze kwemerera ibindi hanyuma yambe ureba ahubwo erega ntundenganye nari nzi ko ubu wagiye kureba nyokobuja nako nishoga mami wawe se nkubeshye ubushize se ntiwambwiye ko ugiye kujya umwihata kugira ngo akwiyumvemo nibyo nyine ese nabonye waratangiye gufuha kandi sinifuza ko kubabaza amayikwina ubu igihe cyanjye rwose ngiye kujya nkibagabanya mwene wawu ako kantu karashimishije kukumva pe nzajya njya kureba umutima ukeye muri weekend imwe nshobora bino urumva weekend ikurikiyeho rero mbere kureba inyoko ziryoha ntabwo wowe uzi ko uri umwana mubi namuri gute tujye twinezeza mu mafaranga y'abandi urumva batazayaturutse koko aha twibereho wanze ibyo abakwiribwa n'abakuru ayo mba namwe ibyo se kayanyihera ku bwenge wa mugari we ahubwo ntayaherutse kuguha ngo ujye kumurira akantu ko kumva ko ndeba izuba riri kwaka bikaze reka mbere nawe inyota yawe imurika banza ibyo nkuzaniye ahubwo wawu iyi shyamba ni iy'igishu ntibibuka ko itariki nziza ariyo twatangiye wo gukunda uribuka we sinabyibukaga rwose njye ndayizirikana rero kuko ari wo munsi wahinduye ubuzima bwanjye kanzanira umuri k'umunezero ariko nawe ubwo noneho umunsi nzemera kukubera umufasha uzawe uyandikaho nka tati waje kandi nawe urabyumva nyine ubu ngubu azaba aragahebuza reba neza ahubwo zishampanye gusa irimo tegereza iyo biga agakanzu biga agakanzu keza we nkuko dore n'udukweto udukweto tw'umutuku agasakoshi kano gato karimo igiti senete yesi biga
ni sini tikeza mane yanyi umbanga hitu kanyambika kano hitu kanyambika wavu kwa hati wazo rumba uwe yesu ndio puna rikeza liko shere urakoze chani pe urakoze urakoze nuko kusoshi mirasi mbanda vukunda chani chana liko urakoze nukuri nagenda kukunda pe uko sa mfura hule tuwe tuishi mnyaki tatutumati kukunda sebyo andaze rwose ihute we tuze sana rwose twinkwera ibintu biriho nta kibazo ka nta tuze ha devi gahatire kurukundo rwacu seri wow ukemera kubi rwose wimvugira ibintu nanjye nkwemera byasaze yewe umva reka nkubwire ibyo birahure hafi faya tuhata tukina kukaribu tirika hasi tukacinye ibu tuwa tumuwa chari mwusi wosi na ugu hari ubyumbe kare uyu mwusi ninde ninde nawe mabuja karami nizere ko yafite mu isakoshi yawe ibyo nagutumye se warabikoze ariko saka kanya wibagiye ibigo byanjye koko oya sha ngiye cyunerekije amako cyose ngikurana umwete kandi nkaruka nkirangije none se nyine ubigeze he wa mukobwa se yaremeye cyangwa ariko surabona yari kunaneza iki no kwa tariyo ntego nari mfite njya kumutereta ariko nkurikije uburyo yankunze sha nayiherereye rwose mba narahinjiye mbishaka none se ibyo wagombaga kumusaba byo nyine bimeze bite kutambwira narabimusabye kandi yarabyemeye none ngo azabikora ryari ariko nawe kwihangana kwawe ntako erega shaka gukomeza kubona uriya mugore yidegembya hirya ahantu ushaka kumubona ashobewe yikoreye amaboko yagakorwa mu nda n'iminsi humura rero ntibitinze azabikora ryari se nyine kutambwira uburozi nyine narabugoze ndetse ubu tuvugana mvuye kubumushyira ubunyagwa rero bunahenze kubi reka da kakutwaye ngahese ibihumbi makumyabiri byose ato ayo ntabwo ari menshi cyane rwose narenzeho umuntu yayatanga ariko nkabona uriya mwibona trogoro yakanyagwa ibihumbi ijana twateganyaga yarabyanze anca magana abiri ibyo amafaranga ntacyo bitwaye mwana namuha ijana rero andi twumvikana ko nzayamuha amaze kugaburira umwana yewe ni no kumugaburira rero byo kuko azahagira rimwe ndakurahiye wowe nuyabona uzampamagara nzanye afate ubundi mpite muhamagara azahita amuhereza ubundi azayafate yigendere to ndayafite mu rugo rwose nanone tugende nyaguhe wende ejo azarara birangije none se ngiye uzampa byeri yanjye ryari umva kandi wese ntubizi ko tutajya tunaniranwa turagenda tubivuganaho rwose ntugire ikibazo nanye ndaye guca tubutse rero iyi misa niyo ubwiye yahuze aha sha umva noneho mubwize ukuri uwo mutima ucyeye ndamufite neza ege yahereye anyiryaho sha ubaraje abone yo kanyagwa mwaramutse mabuja namahoro se ko mudusuye mudutunguye ndaga kuguteguza se nigenzura nje kugukorera cyangwa n'uburenganzira nari kuba ngusaba bwo kuza mu nyubako z'umugabo wanjye oya rwose ntimunyumve nabi murakaza neza nishimiye kuba cyangwa byanze nimwicare sinzanywe no kwicara hano ngira ngo urabizi neza ko iwanjye mu ruganiro hari intebe nziza zirenze iki gito urimo kumpa ngo nicareho hakuse kutari usanzwe uvuga nabi gutyo byagenze bite mabuja ndakubwira neza se ngo nzagutume iwacu niko muko wajye ukora akazi kawe ushinzwe ukareka kwiyongereraho n'akandi ngira ariko nkora akazi kanjye hari uwakundegeye ko nivanga mu kazi ke se bakundegera se njye ndagukoresha wanjijiwe icyoze ni ukwishyira imbere gusuboshya akaguru kambaye ubusa baguha butamu kwiyongeraho nagenda ngiye rwose kugeza ubu sindamenye icyo nakosheje gituma mumbwira ayo magambo yose sigaho kunyigiraho umumarayika se kandi uri shitani mbi y'amahembe mabuja twubahane mbwira ikikugenza ubundi nsohokere mu biro nikorere mfite akazi kenshi kuki koko mwanga amahoro kandi ntacyo abatwaye uwo hagurutse iwawe uje kunduka gusa naje kukwiyema nyine ngumvire ku mugabo sinzi niba numvise neza ariko ngewe soranje ngo uve ku mugabo wawe umuveho nyine ushaka uwawe ndayagusazi zigenda zisabishwa akazi mu masosiyete akomeye ngo zibone uko zigarura ba nyirazo uribeshya cyane ngo isuko nkora njye na data bujano duhuzwa n'akazi gusa ibintu utekereza simbifitiye umwanya njye amake yanjye navunitse sindi nkawe washatse umusaza ungana na papa wawe umukurikiyeho amafaranga ngo ntabwo twese turi ba mukundu ukize nkawe ariko umugore urashaka we ariko umugore urashaka we
Uzine kindi? Ikindi kindi nyabaki. Nsokira mu biro bisaraba nabi. Hindu sono. Na sono atinyu kukangutusha. Ndaro gukubisa nyine. Urarebye se ubona ndi wa mukobwa ugira amafuti nka ingurube kubera ikintu mwamutetesheje mu gaka. Ngonde ngonde cyeceka zo tambugira umwana nari nkakwereka ho mbera mubi. Cyeka nunyereka ho ubera mwiza. Naho ubera mubi ho nahabonye. Muzajya munarirwa kwita ku bagabo banyu muhorane imitima ihagaze kuko muzi ko musabanye ubundi muze mwiyakura ku bantu ngo baba batwaye njyewe mbigusubiriremo njya duke twiza nakoreye sinajya kwishambagiza ku musaza ungana na data ngo ahingo na amafaranga uvuga ibyuzi wagashinze kamana namwishambagijaho yarakunze di yarakunze arandambagiza ikindi kandi urumva neza sinamukurikiye amafaranga nabaye nawe kuko namukundaga urumva none se gumye hamwe mugakomeza mugakunda na ukareka kunesha dukunda na se barwivanga nkawe badukundiye kamana yarabeshya ariko arabeshya pe nutava muri bibiro nge ndava muri ruriya rugo sinakwemera ngo hari kwa kanaze nkawe tarukogase noneho gisimenye impamvu bose akunda gusinzirira mu biro uwo wamuraje kunkeke n'iryo fuhe ryawe ridafite ishingiro ntutuma tora na gatozi ndumva mugiriye impuhwe rwose burya rushimo kuba bibero aho niho mubera amahano nyine uragirira impumugabo utari wawe se mutanafitanye isano ubisabwe nanjye wagiye umenye iby'impapuro ko ari byo ushinzwe iby'ubuzima bwa shobuje ukabindekera ko ari njye bireba komeza ubyitewe rwose simbi guteraho aho ndumbwira wagenda nkikorera akazi amasaha arimo kunshika kandi igihe n'amafaranga wowe njyewe niba rero udashaka ko sosiyete y'umugabo wawe ihomba ndeka nikorera ibyinjiza ibi byo guterana amagambo ntaho byatugeze nanjye mfite byinshi byo kwitaho mu rugo rwanjye ndi nta mwanya mfite wo kugutakazaho ndizera ko ibyo nakubwiye byumvikanye urimo kugimva neza niba ukunda amagara yawe kandi umvire ku mugabo ibizakubaho nyuma ntuzandenganye urashaka kungira nabi se ndajya kwishinganisha rero ntacyo uzantwara wibeshya kandi mbigusubiriremo uriya musaza wawe ntawe nkeneye hano mba ndi mu kazi nta kindi urumva nuko umbwiye ariko komeruka ngo warize warize nyine warazaje ukaba umunyamabanga w'umugabo wawe ko ari bwo utazongera guhagarika umutima ngo baramugutwara ariko nkawe uzamenya kubahiriza gahunda wahaye umuntu uryari wambujije kuza iwawe none naho umbwiye duhurira kuhagera byakubanya ikizamini babareya nahuye n'akabazo rutuma ntindashaka none se iyo wicara muri kariya kabari kakwegereye ukaba unywa n'agafanta se byari muri gahunda reka kurakara rwose sinzongera kugukerereza yewe ahubwo mbwira za gahunda uko zimeze bigeze he ahubwo ngwino tujye kwicara hariya nyine tumwe iyo fanta nkubwire na gahunda uko zimeze yose twicare nkubwire uko gahunda zimeze intebe noneho umuntu aricara reka twicarire ahangaha reka twicare hano reka twicare ahangaha rwose ndisome ntibi uhagaze neza ndari nkwa tu sha uri hirwa uvuga naganya iki se ko mushuti wawe yamenye ikofi reka da hey aka kanya se kandi yatangiye kuyarikura we ayinya iya nawe yaba kirarika da sha yewe se hari uwapfa kunyima keretse ntakwizeho neza ngo ngutekere imitwe nakwitondeye zime rero zime neza rwose urumva nyine umutima ukeye asi ko ndi mpfu byindushye yatsindiye kujya muri kaminuza nkabura amafaranga y'ishuri umva cyakoze cyamisese kandi akurahiye yewe kamana yo mu ijuru we umva ntumbwire ko yiyemeje kukwishyurira kaminuza muze se iki ubu maze ejo bundi yampaye ibihumbi byo ijana na mirongo iyo na mirongo itanu ubwo ngo nayo iki ngo nayo igihembwe cya mbere yoo ndumva ndetse wariboneye umusamariya akazi w'impu umva uretse ahubwo azakubaza amanota uyabure uzavuga iki nayabura ntese ko nawe uburyo utanze reka da arawa faranga urarimvuga urarizi aho rikubise haroroha we ngo iki sha zana rero tugabane ndumva ufite agatubutse utazayarya wenyine sigaho ibyo se nabyo birimo hafise utazazana iby'indambi kandi oya ntabwo ari iby'indambi wibuke ko ayo mafaranga ari njye waguhaye inzira yo kujya uyabona tugomba rero kujya tuyasangira ibyo bizirikana
yewe murasi nzajya ngucura. Okay, mbona amafaranga atarayibura kwa muti mukeye. Ntiwumvira haririra jejeta ajya wewe turarirya tu. Ariko rero reka nkubwire ibyo kugabana tukanganya ibyo byo nawe urabizi rwose ntibyakunda. Jumenye mvune naba navunitse. Yego nyine. Byumva. Sha ntacya nyine nzajya mfata yumpaye. N'ubundi sinamenya yaba yaguhaye uko abangana. Ibyo byose se ntabwo ukwiye kubimenyera. Ariko mbega ngo imigambi yanjye Imana irayijyamo we. Fa kandi. Abo nzajya nkenera gukoresha bose nzajya mbahemba ku mafaranga ya mutima ukeye. N'ubundi njye ntayo nari nifitiye yo gupfusha ubusada. Urasakiwe. Sha nzamurya muheregete azajya kumenya ibiri kumubaho maze kumugera mu mizi neza neza. Ariko mukanda umva ubwo wishimiye kurya amafaranga ya mutima ukeye ubundi kuki wanga mutima ukeye koko cyane yakugize ate? Erega yaguye hashashe yaguye hashashe nawe arangije aritereka ariyakira wagira ngo ntitwavukiye amezi icyenda nkawe. None se ku mana yanjye kuba umuntu yarahiriwe n'ubuzima koko yabizira? Oya oya rwose ngiye ibyo ndabirambiwe ndanabihaze ubyumve neza. Uri yaransuzugura bikambabaza ariko ubyumve nkubwire ikintu kimwe. Iki se ko nabonye ntagasuzugura namba kamugaragaraho koko umuntu wemera kumvugisha ntanyubashye n'ukuntu ujya imbere ye nigize inzahari koko ngo nyine nuko ari wowe. Buri hari umuntu yahora uko ari agize n'uwasuzugura rwose yaba amuhoye ikindi ubuke ko hari n'abantu baba badashobotse urumva nabyo zicecekere. Umva kandi nkubwize ukuri nabyo byumve neza ubikire mu gutwi kwawe. Wishaka kunyigisha ntuzi byinshi kundusha urumva neza cyangwa ubwo ari we watangiye kumukunda dore ko burya atari na mubida. Yewe Derrick ngira uko ngenda. Umva ye urumva sinakwikoreza umugore ufite umugabo kwi abakobwa ntibabuze ngaho rero ko rero nyine ukora ibyo twemeranyijwe. Ibyo twemeranije rwose ibyo mubi bivanye aho ngaho murabyibereyemo rwose. Urabona se ahubwo ntateye intambwe ishimishije yo kumukora ku mutima. Tegereza gato urumva ndabwiye ngo tegereza gato yewe n'ibindi ndaje mbikore neza ku murongo kandi. Sha komereza aho ngaho rwose ndakwizeye cyakoze cyaho ngaho kabisa. Kandi nyine no gushyira mu bwenge bwinshi awe nturi umwana ndakwizeye. Aha ibyo si ibyo mbwiriza we nkihorera yewe. Ariko se abantu baho ko bataza kutwakira uzi ko twahugiye mu magambo ibyo mikorere y'abantu bo mu tubari se shahura biyobewe. Ariko uzi n'ibindi ndabona mburimo no kwira reka tuva hano twitahire. Reka twigendere nta kundi twigendere rwose. Mwiriwe bosi. Ngwino tujyane mu biro byanjye nkwereke. Nimumbwire nsubire mu kazi bosi. Icara aho ngaho. Chef, byagenze bite ko mbona mwarakaye? Si uko musanzwe rwose. Ahubwo ubundi kugerageza kwiyumanganya. Kuko umujinya mfite nkugaragaje wose nkeka bitatubera byiza twembi. Habari iki se chef? Nuko sura. Karame. Njya kuguha akazi nakubwiye ngo iki? Nkambwiye ko ngomba gukora ibyo nshinzwe nta gukina n'akazi cyangwa ngo nkice kubera impamvu zidafatika. Hanyuma mu nshingano nakubwiye ufite hariyo kunyitaho by'umwihariko? Oya chef, keretse kubamenyera agakawa mu gihe cya pose no kubibutsa gahunda y'umunsi uko ibiteguye. Hakose ibyo bibazo n'iby'iki chef? Sigaho kwijijisha se ahubwo itegure kusubiza ibyo ngiye kukubaza kandi uragerageza kumbeshya na gato biragukoraho urumva? Oya ntabwo natinyuka kubabeshya rwose chef. Niko reba hanyuma ibi ni ibiki wansobanurira aho byavuye n'impamvu yabyo? Chef, ni ukuri ko Imana ntabwo mbizi aya mafoto subu. Mbwira vuba wihesha umwanya se uyu si wowe uyu wundi si njye ahubwo nsobanurira ayo mafoto yafashwe nande ryari kandi afatirwaye ndumva nta na rimwe njye nawe turajyana ku mazi sinigeze nanabitekereza. Chef, nyizera rwose ibyo nkubwira ni ukuri. Ukuri kuhe? Ibyo byose wibaza nanjye nta gisubizo mbifitiye byanshobeye. Gifite nde? Icyakora uwabikoze wese nta kiza kwifuriza nubwo nanjye atankunze. Mpamya ko atari amafaranga gusa ashaka. Gira vuba ahubwo umbwire uwagutumye. Niwe nshaka kumenya. Ariko chef, ubu ntimubona ko aya mafoto yahujwe hifashishijwe ikoranabuhanga.
ubuse murabona ibi naba mbifitemo nyunguki wenda n'amafaranga mushaka chef make nkorera rampagije ntabwo nashaka ndi mu nzira nkiza ishema naba nihesheje se niriye ubu koko nakwishimira kwitwa indaya yirirwa mu mabi na shebuja ubuse ninde musazi watinyutse gukora ibintu nk'ibyo kandi yaragamije iki wa mugani wahise amafaranga yashakaga gusa kuko aho kumpanga arahisemo guhita yoherereza umugore wanjye aya mafoto yumva uyu muntu ahubwo arashaka kugusenyera shefu gusa ndibaza impamvu yahisemo gukoresha amafoto yanjye nkanibaza aho yayakuye bikanyobera reka nizere ko ntaruhare ubifitemo ariko nindamo kamenya ko hari icyo ubizi ukabumbeye nawe sinzakugirira imbabazi urumva uzangenze uko ushaka rwose gusa nge ndarengana ntacyo nzi kuri aya mafoto subira mu kazi kawe ibindi ndabyikurikiranira mutimuke hano habaye iki ko ndebe inzugi zose zirangaye sha nange undibaze cyarangaje mukamana kugeza ubwo ibirwa gukinga bikanyobera yego ku mana yanjye reka tujye mu gikari turebe icyo ari gukora we reka twerekeze yo da ntawamenye ayo ndato wamzeye we ubaye iki mutimuke ubaye iki ndabaho gifuti wange arambareye we ikira mariya mubyeyi ugira ibambe we gifu utabaye iki navuye hano umwana wanjye ari muzima nane gicurane rwose we none se ubu byagenze bite koko uyu mukobwa bari mu biki ndabizi se niko mukama mukamana we mukama uretse tujyane umwana kwa muganga uwo mukobwa numva atitaba bumwihoreye rwose ariko zuye indwara ni mwoko kiwe mwana wanjye ungewe rwose ndumiwe mwana we ngira bwangu rwose uyu mwana ataducika mutima uke dore agatima karacyatera mwana ndabe amafaranga mwana we mwana ko kwaza mu cyumba ndaje we banguka ariko nta mwanya wo gutakaza dufite rwose dore umwana ameze nabi mwana we Kigali we ko gi koko ntamutindijeho gake ko twari gusanga wenda kanogotse ngo tujye kwa muganga tujye kwa muganga ariko none ndahamya ko ntacyo bari bakikamariye gasana kageze iyo kagito ahubwo ni kagire va kave mu nzira ehh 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 nyaboneka rwose turamiryamisha mu modoka turamiryamisha mu ntebe za modoka rwose reka njye gufungura urugi we kunyaruka nyaruka ariko gira vuba mana we kari we hano ukuntu arimo anyahagisha ntakesha kandi bitanandimo hato mana we imana ishimwe ndabona bibaye ayiwe mutimukeye we banga uku ntabare rwose banga ukuzu ndarebe rwose ndabona atagihume kubanza birangiye mana we banga ukabanguka rwose ndebere we mana we turabigenza gute koko mana we uzi ko atagihume we ihangane sha mutimuke ihangane inshuti yanjye mutimuke rwose ndakwinginze ubuse koko turirwa tumujyana kwa muganga cyangwa duhamagare papa we tubimubwire wimbaza ubusa nawe ihangane ndaje kwa muganga zuba muzure amangara kamana yamubwire bibaye mujye kukurebe mayo mana ku wundi mukobwa yagiye koko Uyu wasanga mfite icyanze ku rupfu rw'umwana wanjye Ngifite ntabwo ukundaga mwana wanjye we Ariko ubundi nanze kujya kwisukisha dore ni wowe wabiteye n'uwo wabimatiye Ndiye ngo mana ni umwana wanjye ntacyo aba yabaye Ihangane mutimukeye rwose ndakumva